Mirere episode ya gatandatu. Nari ntangayize impuhwe nanjye mbonye pe. Nsambanyijwe ku gahato nkiri muto kandi nta cyizere mfite ko birangiye bitazongera. Ubu se bizagenda bite? Nyiriri mu bibazo byinshi n'agahinda yaratashye araryama atangira kwibaza ikizakurikiraho. Yibaza uwo yagisha inama, yibaza ku cyo yakora ndetse n'ibindi biramuyobera. Arasinzira, nta mwana yavugishije, ntawe yabwiwe ko byamugendekeye. Umuruho w'ibitekerezo byinshi kandi bibi waramwigitse arasinzira, buracya afata icyemezo asubira ku kazi kuko nta yandi mahitamo yari afite ku cyamutunga. Yagezeyo atishimye, afite ipfunwe n'ubwoba, mbega muri make ntiyumvaga neza ibyo ari byo. Manager nawe amatsiko yari yose yo kumenya uko umukobwa we yitwaye ku mukiriya, maze akigera mu kazi aramuhamagara atangira kumubaza niba yitwaye neza. Ati wa mukiriya se wamufashe neza? Sha yari yagupfiriye, mbwira uko byagenze. Mbwira se nyine, ese ubwo wambwiye? Yakomeje kumuhata ngo amubwire ko yaryamanye na wa mugabo. Nirere yumva biramurenze araturika ararira. Manager nawe atangira kumuhoza no kumubaza impamvu arize. Undi amubwira ko ari ubwa mbere bimubayeho kuva yavuka, maze arumirwa aratangara cyane. Ati cyakora DC niba ari ubwa mbere ndakumva rwose, ariko uzamenyera kandi bizakubera byiza. Unyizere rwose, nzajya guha abantu beza kuko abakiriya bakenera iriya serivisi bose ndabazi. Nyumva akadomo rwa. Nyiriri yamusabye ko yamufasha akarekeraho, ntazigire uyongera kumuha. Nawe ati se ubwo urumva umukiriya yakunsaba nkamubwira ngo iki? Ahubwo ukuntu bagukunda sinzi pe. Ariko witinye iminsi mike uzaba wamenyereye. Naho kumbwira ngo sinzongere kuguha abakiriya byo ntibishoboka. Ahubwo akira yawe buriya aba yishyuye aya bare n'ayawe. Nuko yanze kuyaguha ngo yabonaga wigize umwana cyane. Nuko manager ahereza Nirere ibihumbi 20 ngo nicyo gihembo cye. Ntacyo yari afite cyo kongeraho, yagombaga kuyafata cyangwa akayareka. Ikindi kandi yagombaga gukora akazi cyangwa agasezera. Ayo niyo mahitamo yari afite. Akazi k'uwo munsi yagakoranye intege nke n'ibitekerezo byinshi, maze bigeze nyuma ya saa sita akazi kagabanutse. Manager aramwegera atangira kumwigisha no kumwumvisha ko hariya ariho honyine yakora cash bitamusabye igihe kirekire, kandi n'akazi kagakomeza na boss akarushaho kumukunda. Nuko yungamo ati ubu se twese sicyo gituma ubona tuba dukeye nta kibazo dufite? Ntukaba umwana sha. Nirere yamubajije niba na boss wamuhaye akazi abizi. Undi ati none se aba atabizi njye nkabikora? Hano umukobwa wese aba ategetswe kwakira umwifuje. Nyumva akadomo rwa. Uwo binaniye akagenda. Ikindi kandi uzihangane, ntuzongere kurushya abakiriya. Mbega itegeko! Noneho ubu se iri nzaryubahiriza koko? Ukuntu disi numvaga ariho hantu ho kuruhukira ibibazo nari mfite, none zamuye koko? Yewe, ariko nibyo nivugisha ko mama yandaza umuruho se? Umunsi nsigira abana batagira kirera ari njye bareba, nta kundi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu. Ujye wibaza uti gukora subscribe bimaze iki? Gukora subscribe
wowe nk'umuntu ushaka kumva ibyo bintu, cyambere bigufasha ni ukujya ubona notification cyangwa se imenyesha ikubwira ko iyi nkuru cyangwa se ikiganiro kimaze kugeraho. Ikindi ubateye inkunga icyo kiganiro cyangwa se iyo cama. Kwikora rero ni ugukanda kuri ako kabuto kanditseho subscribe munsi ya video, ugakandaho hanyuma ugakanda no ku kantu k'ingengeri. Ubwo ngubwo ubukoze subscribe